iyo ubona karite z'abahungu bizavini n'abandi dufite byonyine ntibiguha kumenya ko ubwo bushobozi babugira. Ngiye niko mbibona, ape nibo beza, nibo bambe. Mukuru no mwaka dufite groupe nziza, yaba muri defense, yaba mo hagati, yaba kuri attaque, buri wese wajya mu kibuga yatanga ibirenze. So rero nyeka ko muri no mwaka hazaba ibintu byinshi kandi byiza, abakunzi ba PL bazabibona. Right now I'm contracted with Power Dynamos. My coach is here, my CEO is here, so so if you are playing a renowned team like APR, you definitely expect a good game. Yes, we equally have a good team. The Choice Live. Murakoze cyane ku kibazo cya mbere cya ijoro ry'intare, amakuru uvuga ko niyo abafana bacu muzi ko dufite abafana benshi. Nyambi babwire ko hari abajya bavuga ngo APR ngo ni ya kabiri ku bafana, ariko ntago ari byo. Nababwiye ko turimo dukora Kinyarwanda, database ni iki mu Kinyarwanda, ni kusanyamibare. Imwe tuzayiga tuyivuge none n'abari tubabaze. Ariko abafana bacu bamwe bajya bavuga ngo natwe tumwadushyiraho akanyenyeri. Ntago umufatanyabikorwa wacu mukuru, umuterankunga mukuru Minadef, ntago ibyabyemera. Ntago akanyenyeri nka ya kipe tuzi ya kanyenyeri, ntago APR yaga akanyenyeri. Abafana yo bakabyifuza, ubuyobozi rero ejo bundi bwaricaye, bitari ko abafana bacu ibyishimo bagira, barifuza nabo gushyiraho ibuye ryabo, gutera inkunga club yabo. Ngira ngo uwabaha amakuru ni Jado, niwe wari mushyushye rugamba, usangiza amagambo. Yes, yabonye ko byari ibyishimo, babyishimiye ko babemereye noneho kuba nabo hari ikintu bakora kugira ngo yego baragikora. Tunabashimira kubera ko babaye inyuma APR mu bihe byari bikomeye n'ibyiza, bo ntibajye bacogora, ariko bifuza ko no mu buryo bundi bufatika bw'amafaranga n'ibindi. Nimugoroba byari intangiriro, habimburiye rero intare nkuru nkuko mwabivuze. Biriya byari nka simbole gusa, ariko ibyinshi bazaduha byinshi. So nabasaza baje bati natwe umusanzu n'uyu. Buriya rero iriya nkunga batanze, n'ubundi dufite umuterankunga mukuru ari Minadef, izayerekeza aho agomba kwerekeza, kuko n'ubundi nibo badufasha. Numva nagusubiza muri icyo. Ikindi mu by'ukuri twagiye dukererwa ku bintu bigendanye n'imyenda. Turashaka ngo dukore ibintu birambye, atari ukwambara umwenda ejo ukambara undi. Niba mubona imyenda twambara ntabwo ari karite, ibyo nabibabwira. N'abafana bacu imyenda bambara ntabwo ifite ubuziranenge. Turifuza ko tugira abakinnyi bacu bakambara imyenda, muzayibona vuba bidatinze, myiza cyane. Turashaka ngo abahungu bacu abakinnyi bambara imyenda nk'iyo amakipe yandi akomeye muzi yambara, brand isobanutse, atari brand abantu bagenda bakavana aho navuze bakatuzanira. Ariko noneho n'abafana mu gihe wenda bitari byagerwaho neza, nabo bizakurikirana. Ubu twabanje abakinnyi, biri mu nzira, ibishobotse bizaza vuba kubera ko aho biva ntabwo ari hafi. Ariko ku cyumweru ejo tuzaba dusohoye imyenda kugira ngo abantu bamone umwenda wa season. Noneho nibajya no kugura bagura umwenda umwe. Ibyo rero ngira ngo cyane twabihariye abafana babirimo nabo, ariko nizera ko bitazatinda cyane. Yego twaratinze ndabyemera, kubera ko tugenda ari ibintu tuvugurura. Ntabwo umuntu azicara ahantu aho abonye ngo akore umwenda wa APR. So tubanje kugira ngo dushyireho uburyo kugira ngo ikirangantego cya APR gihabwe agaciro, kigire ubuziranenge bwacyo, noneho n'undi uzajya kugikoresha kitazamworohera. Niyo mpamvu byagiye bitinda, ariko turita ku bafana bacu
kuzabageraho. Chairman, wari ukomojeho ko ari intare nkuru zabimburiye, ariko kuri wa mufana wo hasi ntabwo wari utubwiye bizakomeza ari intare nkuru zifasha ekipe cyangwa se n'abafana muri rusange basanzwe nabo bazagira uko bafashe ekipe yabo kuko babyifuza n'ubundi? Biriya byari intangiriro kwari uguhiga ko intare nkuru, ubwo n'intare ntoya turashaka ku cyumweru zaze zihige kuza muri stade bakuzura, nabyo ni impungagiro murabizi. Bazaze buzure rero, ndabakangurira nabo baze bahige, babanze baze buzuze stade yuzure ijyamo 45,000, turashaka ikubita ipfuke. Iyo nayo ni imihigo yabo, intare ntoya zizaza, ariko bizahoraho, nabo bazagira igihe cyabo kwakundi bishya muri fan club zabo, bafite gahunda bazagenda bayitubwira. Ariko nabo intare nkuru zahize kuwa 4, turashaka ku cyumweru intare ntoya nazo zuzure stade. Kugira ngo abafana bababone, bamaze iminsi koca bigisha ibintu byinshi, tuzabibona uwo munsi. Ku bafana rero turabateganyiriza ibintu byinshi, ariko ejo dufite press conference tuzabaha ibikorwa bindi bishimisha abafana bacu. Ariko abafana bazishima cyambere bareba abahungu ibyo bakora, ibyo bize bishyashya bitandukanye n'ibyo bakinaga mu gihe gishize. Guhiga kwabo kuzagaragara, nabo mwaza kumubaza ibyo bazahiga. Ku bijyanye n'abafana ibindi byishimo kuri stade, ejo tuzabaha ibintu byose icyarimwe. Uyu munsi nuko twabonye ko ari abashyitsi tugomba guhura nabo, ariko ejo tuzabaha andi makuru, tuzababwira naho press conference izabera. Bonjour tout le monde, soyez les bienvenus à la PR, dont je fais partie. Tout d'abord, comme j'ai déjà souhaité la bienvenue à mon collègue qui est occupé, je souhaite la bienvenue aux responsables. Vous savez, ce match, au-delà du cadre résultat, vous savez, le sport en général et le foot en particulier, il est universel. Surtout, c'est le côté relationnel, fraternel, échange, expérience. Et pour nous, c'est très important à la PR. Donc, nous, d'abord, on a cherché ce côté primordial. Et puis, côté technique, vous savez, la PR, maintenant, on est à la 40e jour de la préparation foncière d'avant-saison, tout en cherchant des matchs amicaux, locaux, qui nous ont donné beaucoup d'aperçus sur la valeur individuelle et collective de l'équipe. Et je remercie mon président général qui a trouvé ces matchs internationaux. Comme vous savez, un match international, déjà, au niveau de la motivation du joueur, il est très important parce qu'il joue contre une équipe étrangère. Ça va forger l'expérience individuelle et collective. Nous, on joue contre une équipe de la Zambie que j'ai déjà côtoyée en tant que joueur et en tant que coach aux années 90. C'est une équipe que j'ai poursuivie dernièrement quand j'ai su qu'ils jouent contre nous, une équipe athlétique où il y a l'engagement physique, il y a aussi du bon football. Pour nous, ça va améliorer notre esprit compétitif sur le plan mental, ça va améliorer notre physique qu'on a travaillé pendant 40 jours et ça va donner un aperçu sur la technique individuelle que j'ai toujours demandé aux joueurs d'être collectif. Donc pour nous, on va s'engager dans ce match qui va nous préparer aussi pour la Champions League. Comme vous savez, nous jouons contre la Pyramide, que j'ai poursuivi hier lors de la deuxième journée. Donc déjà en Égypte, ils ont déjà commencé le championnat, ils sont à la deuxième journée. Nous, on n'a pas encore commencé ici. Et ça, c'est un problème. Donc ces matchs, ça va compenser le manque de la compétition officielle. Pour nous, on va prendre ce match avec un esprit professionnel, un esprit compétitif, un esprit officiel pour donner le maximum. Et ça va être aussi un test et une riche expérience pour mes joueurs. Donc déjà, ils sont super motivés pour ce match, pour s'approcher à notre public qui nous attend et puis satisfaire bien sûr nos responsables.
Donc on est déjà prêt pour ce match qui est venu au meilleur moment. Parce que c'est déjà, on a terminé la préparation foncière, maintenant on devrait jouer ces matchs internationaux pour avoir et corriger nos défauts et nos déchets. igihembo cya mbere ni ukubona uwo mwanya, ni ugushaka club ikaza tugakina nabo bakatubona. Nabonye ko ari imikino twakinnye mikeya, wabonye ko n'abantu bari bishimye n'amakipe yari yishimye. Ngira ngo icya mbere si ibihembo, icya mbere n'uriya mwanya, kubabonera umwanya tukawutegura niyo bihembo bikomeye. Ibindi ni ibisanzwe, muzagenda mubimenya gahoro gahoro. urakoze uko ubivuze, nta gihe kinini gishize turi gukorana n'umutoza mushya, ariko hari ibyo yatwigishije, hari ibyo arimo aratwigisha, so rero ndakeka muzabibona muri ino mikino tugiye kwitegura. Mubona ko n'ibiro byagabanutse. Bosco umaze igihe muri APR, navuga ko uri n'umwe mu bamaze iminsi mu bari muri club, ubu ngubu uri umwe mu bamaze igihe muri APR. Iyi sezo natwe abari hanze ya APR turabona ari ibishya. Mwebwe muri imbere ni iki kidasanzwe muri kubona ino sezo muri kwite, ni ibiki muri kubona bidasanzwe ku buryo project byiza imbere? Mbere na mbere nabanza gushimira ubuyobozi bwa APR bwahwema kureba ibyatuma ikipe yacu itera imbere. Rero batuzaniye abakinnyi beza, batuzanira abatoza beza, sanyeka ko ari cyo kintu kiri gufasha rero muri uno mwaka kugira ngo turebe ko hari ibyo tuzakora bitandukanye n'ibyo twari twakoze mu myaka yatambutse. Ndavuga nko ku bikorwa like izi pre-season, urabibona gute nk'umuntu? bibiri bya nyuma. APR imaze imyaka 15 idatwara icyo gikombe, 2010 malgré que ipakome ikagera kuri finale ko bageze umwaka ushize, ariko ntabwo kenesi ntabwo ngo birakunda kubona recruitment nshyashya zihari, hari mesaje zitanga. Icyanyuma uranyihanganira chama n'ikibazo kimwe gusa, ntabwo ntandukiriye personal assessment. Navuga ko wadusharinga nk'ibanga wakoresheje kugira ngo ikipe ya APR navuga ngo imarwa ijambo kuyipfura cyangwa kuyizura, wayisanze iri ahantu presque nta muntu watisipa ko yatwara igikombe cy'amahoro, cyatwara shampiyona bisa n'ibyarangiye, ariko ukora navuga ngo ntabwo n'ubwite ibitangaza, ariko wakoze ibintu abantu bose batantisipa pour le moment. Ibyo bitangaza abafana ba APR bizere ko bikomeza mu marushanwa, ategereje ikipe ya iminsi imbere. Kamere kuri icyo wenda aza gusubiza ko ari n'abakinnyi, ko abona abakinnyi bari kumwe. Mu by'ukuri mwese mubaye mu itangazamakuru ya siporo, kenshi murandusha gukora isesengura. Iyo ubona karite z'abahungu bizavini n'abandi dufite, byonyine ntibiguha kumenya ko ubwo bushobozi babugira. Ngiye niko mbibona, APR nibo beza, nibo ba mbere. Yego dufite n'abandi beza, ariko umupira murabizi ko dutoranya, hari ukuntu tugenda tureba. None se baruboneka bafite karite za Ruboneka,
mwababaye ubwo n'abandi rero APR isaha yose ishobora gutwara ibikombe byose kubera ku buryo mbabona nta bitangazo byabayeho ahubwo twababwiye ko ari bo ba mbere mu gihugu niba se muri national team yacu usanga ari 19 abandi baba basigaye suko baba ari bo beza rero n'ibikombe batwara njye mbona nta bitangazo byabaye ahubwo twaberetse ko utubazo bagiye bagira tubaho muri football gutinda murabizi bagiye bagira ibibazo byo kujya gukina hanze bakagira ibirarane bikabagora burya iyo ukina ibirarane mu mutwe we ntabwo umeze neza twavuye ko bagomba kwitegura kugira ngo batsinde ibirarane barabitsinze mwabonye ko twagiye dukurikirana n'amakipe inota rimwe abiri ayo rero kuri bo n'ukuntu n'urwego n'abano bahungu ba pe mbona bitari ibitangaza ahubwo bakoze ibyo bagomba gukora gusubiza ngo bakinnyi bagenzi banyu abari abanyarwanda n'abanyamahanga urabibona icyo navuga ku bakinnyi mukuru no mwaka dufite groupe nziza yaba muri defense yaba mo hagati yaba kuri attaque buri wese wajya mu kibuga yatanga ibirenze so rero nkeka ko muri uno mwaka hazaba ibintu byinshi kandi byiza abakunzi ba PL bazabibona muri uno mwaka usibye ko nabonye hashobora kuzamo wenda igihe hazamo wenda iby'ikipe y'igihugu hakazamo na sekafa ugasanga wenda byatugoramo ukuntu twara abakinnyi wenda bashobora kuzajya mu ikipe y'igihugu abandi bakajya muri sekafa nkeka ko rero ariko n'ubundi n'abazajyayo ni abakinnyi ba PL bazakora ibishoboka icyo gikombe bazakora ibishoboka hari igihe bakiza kubera Imana hari amakuru nanatanga niba mwabisomye abanyamakuru muba mwabibonye twari tuzi ko tuzakina mu matariki 20 CAF Champions League mwabibonye ko twe tuzakina nyuma gato ariko Sekafa Kagame Cup ni irushanwa twubaha nubwo bazaba bagiye bamwe dufite abakinnyi benshi tuzaba dufite abakinnyi beza kandi nzi ko tuzahatana ntabwo ibyo mwabibaza koki Well, thank you so much. I think we just from pre-season as players, I think we've done our best to prepare and perform at our level best. We know the importance of this friendly that we have. We've played a lot of friendlies in South Africa, and we just played our childhood. But this game is different. I think it will help us going forward with in the Champions League. I think we need to do better in Champions League. We are here, I think, to compete and give you a good game. Right now, I'm contracted with Power Dynamos. My coach is here, my CEO is here, so. Some prayers that you made. Some prayers that you made. Last question. A pure test indeed. Like I said earlier on, this is a team that has been in the Champions League for some time. So if you're playing a renowned team like APR, you definitely expect a good game. Yes, we equally have a good team. Looking at the players, yes, if we have the CEO with me here, we have other ESCO members. If they feel we need some, yes, we can feel it, but at times it goes back to the administrative part where, resources that to get involved.
if we are interested, we'll definitely mention it. The Choice Live.